nkuko ro twari twabibabwiye nkuko twabagarutse no kumutsi wejo iyakara mu gihugu cyagana harangiye inama yahuje iho rya Episcopi Gatolika ku mugabane wa Afrika ku murongo wa telefone ndi kumwe na nyiricyubahiro Musenyeri Vicente Harorimana umwe Episcopi wa Diocese ya Ruhengeri nyiricyubahiro Musenyeri mwaramutse Amutseneza Maurice Yego tubaye kaze mu biganiro bya Patris TV muri Musenyeri Vicente Harorimana umwe Episcopi wa Diocese ya Ruhengeri mukaba muri na Vice President w'inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda tubahaye ikaze Murakoze cyane Kumutsi wejo nyicyo Musenyeri nibwo twamenye ko mwagarutse Kigali mu Rwanda muvuye mu nama yateraneye yakara muri Ghana nkuko itangazo ryashyizwe hagaragara ryo nama ribivuga iyi nama yakara yari y'amahoro nibyo koko mu cyumweru gishize kuva ku itariki ya 8 kugeza ku ya 10 z'ukwezi kwa gatatu twari mu nama akara igihugu cya Ghana ni inama ku mutungo kamere ku bucunguzi bw'amabuye y'agaciro muri Afurika bigaragara ko biba intandaro y'amakimbirane intambara z'urudaca muri Afurika ni inama rero yaba episkopi yari igamijuje kurebera hamwe icyo kibazo uko giteye umutungo kamere ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro muri Afurika ubona henshi biba intandaro z'intambara z'urudaca iyo nama rero yari yateguwe na Sheyamu Symposium de Conference Episcopale d'Afrique et de Madagascar ni ukuvuga ihuriro ry'inama z'abepiskopi gatolika muri Afurika na Madagascar. Nyicyubahiro Musenyeri byagenze gute kugira ngo Kiliziya Gatolika ku mugabane wa Afurika ihangayikishijwe n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro byagenze gute kugira ngo Kiliziya igeraho ngaho rwose urebye bifite inkomoko nuko mu butumwa dufite dufite abakristo abaturage muyo twingisha ivangire tukaba kwa ijambo ry'Imana twamasakramentu tukaba mu buzima bwawo bwa gikristo ariko tukanareba uko bahagaze iyo rero ubona muri za diocese zacu hirya no hino muri Afurika usanga hari ibibazo bimwe na bimwe bikomeye abaturage bafite n'urwo rwego rero Kiliziya ireba ikarebera nabo baturage bose aho tuba tusohoza ubutumwa ubwo rero hari icyo rero kurebera hamwe rwose birumvikana uko icyo kibazo cyifashe muri Afurika ikigaragara rero nuko twararebye muri Afurika yose dusanga Afurika ifite ubukungu bwinshi ariko ikaba yaje cyane kubona ko henshi aho hose hari ubukire ku isi yose ibihahanze amaso ikeneye ubwo bukire mu bijyanye n'inganda zo ku isi inganda zikora biriya bikoresho bigezweho kuri iki gihe bya tekinoloji ndetse n'intwaro ibyo rero ukabona nyine ukabona ubwo bukungu buhari bwarabateye n'ibibazo bijyanye n'uko aho hose hari ubukungu haba hari n'imitwe yitwaje intwaro hagahora intambara ubuhunzi ubukene inzara noneho ikindi n'uko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bya bindi bikorwa mu kajagari bitera impanuka ukabona rero abantu barapfa n'umwepiskopi wagiye badusangiza uburyo mu gucukura bitubahirije amategeko bitita ku baturage nko muri Brazil hari ahantu bacukuye batitaye ku batuye aho hafi muri bwo mudugudu aho hafi biza kugera igihe imvura iguye n'ibindi byose umusozi wose uraza
witura kuri umudugudu wose abantu bose barengerwa barapfa hapfuye abantu benshi cyane ubwo rero ni ukuvuga ngo y'umuntu abonye ako kababaro kawo baturage tuba dushinzwe twigisha ivanjili nta muntu wakwicara ngo arambye ngo avuge ngo ibintu bikugenda neza niyo mpamvu rero guhura twiga icyo kibazo ari ngombwa ariko cyane cyane no gushingira ku murongo Papa Francisco aduha nka Kiliziya muri buka nk'uko Papa Francisco yagiye abigarukaho cyane cyane mu ngendo za gitumwa mabyuka nk'umwaka ushize mu rugendo yagiriye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Sudani y'Amajyaruguru hari ku itariki ya 31 z'ukwa mbere kugeza ku ya 5 z'ukwa kabiri umwaka ushize yavugaga ati urebye ko Afurika ihagaze ibintu ikwiye guhinduka abantu bakabaho neza bakagira uburenganzira ku bintu byabo bakabaho mu mahoro bakaba kubahiriza uburenganzira bwa buri wese ubutabera mu gucunga umutungo kamere w'igihugu byose bigamije kugira ngo abantu mu bintu bafite Imana yaduhaye abantu barusheho kubaho neza noneho hakaba Papa agaruka cyane ku butabera no gucunga neza iby'Imana yaduhaye no kwirinda ikintu cyose cyahungabanya isi yacu ibyo Papa Francisco yita inzu rusange bidukikije rero byose iyo umuntu abirembye aravuga ati byaba ni ngombwa rwose ko twicara nk'abepiskopi tukareba ikibazo bimwe mu bibazo byinshi Afurika ifite ariko iki nacyo ni ikibazo gikomeye intambara ubona hirya no hino mu bihugu bya Afurika byose ugasanga bifitanye isano n'ubukungu bwinshi buba buri muri ako gace nicyo wa Musenyeri ni munyemere mbabaze iki kibazo gitoya kuba Afurika ifite ubukungu ariko idafite ubushobozi bwo gutunganya ubwo bukungu ikibazo ntago cyaba ari Afurika ifite iby'abandi bakeneye kandi nayo idashobora kubigumana ngo ibirinde inabibyaza umusaruro kuko izo diyama ayo mabuye y'agaciro byose n'ubundi byambutswa bijyana hakurya Afurika ntago n'ubundi Afurika bimeze nk'umukecuru ufite igitebo kimeneke kandi ntambara gafite zo kukirinda bityo ikibazo kikaba gishakirwaho kitari ni ukuvuga ngo umuntu areba ko kababaro k'abaturage muri ibyo bice bifite ubukungu muri Afurika muri rusange noneho ikigaragara rero nk'uko ubivuga ntabwo ari ibintu byoroshye kubona n'igisubizo igisubizo nta nubwo ari igisubizo kimwe ni ibisubizo bigomba kuza mu murongo umwe kuko uragaragara rwose ko ari ibintu bitoroshye henshi mu bihugu byacu bya Afurika hari ibibazo bisobekeranye harimo amateka harimo n'amateka ya gikoloni nuko birumvikana ariko hakaba na politiki n'ubukungu ku isi muri rusange ibyuvuga nyine ayo mabuye y'agaciro abanyamahanga ibihugu bikize birakeneye kugira ngo bayakoreshe mu nganda zabo yego rwose muri rusange noneho akaza na politiki n'ubukungu mu bihugu byacu bwite kuko hagaragara nyine kwa kundi abayobozi bamwe batita ku baturage ku buryo bukwiye imiyoborere mibi n'ibyose muri rusange no gucunga nabi ibya rubanda nicyo musenyeri yego ubukungu bw'igihugu bakabwikubira bakareba inyungu zabo bwita kureba inyungu z'abaturage byose ruswa none byurumva ko byose biravanze noneho hakazamo ko kwirengagiza inyungu rusange umutungo rusange ugenewe abantu bose kutagira gahunda zifatika zo guharanira iterambere ryuzuye ry'umuturage byose ni ibibazo bikomeye rero byinshi cyane bigenda bisobekeranye
kuburyo byose nukubirebera nyine muri rusange umuntu akavuga ati igisubizo cyabikihe intambwe yaterwa ni iyi nyico musenye none se iyi nama yanzuye iki kuko iki kibazo nkuko muvuga ni kibazo kirambye ntaga ari ubwa mbere umutungo wa Afrika ugaragara nkaho ari ikibazo kuruta uko ari igisubizo ibyo byo ntaga ari byavuba ni bya kera ariko hari indi myanzuro yende yagiye itangwa ariko najya ngo n'abadukurikiye muri iyi nama mwasanze igisubizo kiza ari ikihe inzira gusohoka muri aka muri uruziga rw'ibibazo ni iyihe urakoze cyane ndagira ngo nkubwire ko muri iyo nama twari tugeze ku bantu 40 sibyo harimo abepiskopi umuza diocese zitandukanye zo muri Afrika cyane cyane ibihugu bifite ibibazo byihariye byo ntambara n'ibibazo byihariye ariko hari n'abepiskopi babiri bo mu gihugu cya Brazil nabo bafite ibibazo bigirakiranye n'ubukungu umutungo kamere n'ibindi byose baje kudusangiza experience zabo n'ibyo bari kugerageza gukora harimo rero n'abapadiri opadiri batandukanye bagenda bakora hirya no hino harimo barayiki abahanga rwose mu nzego zose abashakashatsi mu bijyanye n'umutungo kamere abashakashatsi mu bijyanye n'amabuye y'agaciro abashakashatsi mu bijyanye n'amategeko agenga isi abashakashatsi mu bijyanye no guhanira amahoro hari n'abahagarariye imiryango rero dufatanya mu butumwa bwacu nka Kiliziya nka Seresi urayibona iyo nama rero urumva ko yari ifite abantu benshi batanga ibitekerezo kandi yari ishyigikiwe n'urwego rwa Papa Dicastère du Service pour le Développement Humain Integral ishinzwe iby'iterambere ryuzuye rya muntu ndayibona rwose noneho rero ndagira ngo nkubwire ko urebye nyine ko nakubwiye nkuko atari ibintu byoroshye hari icyo twifuza kuzana nka Kiliziya nk'umuganda wacu wihariye se byo icyo duhamagariwe nka Kiliziya kuzana umuganda wacu ngo twubake isi ibaho mu butabera n'amahoro se byo rero twarebye mu butumwa bwacu muri rusange kwamamaza inkuru nziza n'ibindi byose bikorwa by'ubukenura bushyo kugenda tuganisha aho ngaho mu gufasha abantu kugira ngo bagire uruhare mu kubaka isi nziza kubana neza buri wese akagira uburenganzira bwe kandi ukubahwa none abantu bakabaho neza kandi bakabana neza noneho akaba rero ni inzego zimwe na zimwe zisanzwe muri Kiliziya urabona Caritas Caritas n'indi miryango iharanira gufasha kuba hafi kurengera abakene kurengera abanyantege nkeya ubutabazi bwihuse no gufasha umuntu kwiteza imbere noneho akaza na uriya JTCP komite y'ubutabera n'amahoro kandi ikora mu rwego rwa diocese za paruwase n'ahandi hose ariko n'urwego rwa Kiliziya y'isi yose bikaba muri Dicastère Développement Humain Integral birumvikana rero ko aho ngaho ariho tugiye gushyira imbaraga kugira ngo haboneke ibikorwa bifatika ijwi rya gihanuzi kugira ngo abantu banabone ko hari ikibazo sibyo noneho akazamo rero n'ibindi guharanira ibindi byose byo guharanira iterambere ryuzuye rya buri wese nta muntu uhejwe hakazamo kwigisha abantu kubahana kubaha ibidukikije kugaruka ku buvandimwe no kubaha iby'inyungu rusange le bien commun gufasha abantu guharanira kubaho no kubana neza muri isi yacu gukoresha neza iby'Imana yaduhaye turinda isi yacu ibyayangiza kubera ko bitugiraho ingaruka abantu bakabaho kandi bakabana mu mahoro no mu mudendezo ibyo byose rero ni gahunda ndende harimo n'ubuvugizi harimo n'ubuvugizi kuko Kiliziya mu nzego zayo ifite n'ijwi rishobora kugera hejuru kubwira abayobozi mu nzego zitandukanye inzego z'isi inzego zifata ibyemezo
bari kubereka ikibazo uko giteye no kwereka bose ko tiriza yiteguye kugira ngo itange umuganda wayo muri uru rwego rwo gufasha abantu kubaho neza, kubana no kubana neza mu mahoro. Nicyo hari umusenyeri akabazo ka nyuma twagiye tubona mu mateka ya Kiliziya kizaga turika kubera ibibazo byari biriho yendi isi yari gezemo yaragitera intambwe ikanashinga nibigo bikomeye muri uka nk'ikibazo cyagarire garirewo cyatumye kizaga turika ishyiraho Centre Observatoire yayo ireba neza ibyagendaga bitangazwa n'abashakashatsi kubyejyanye isanzure. Ese musanga igihe kitaba kigeze kuko urumwepiskopi muri kizaga turika nange kuga ngo wigererayo, ese ntago igihe cyaba kigeze ko kizagaturika nk'idecaste yashyiraho centre ikigo gikomeye gikora ubushakashatsi no gutanga inama none kikaba cyanahuriza hamwe ibi bigo n'ubundi mwari muri kumwe iyakara muri Ghana, ariko iki kibazo kikabonerwa umuti birumvikana nifashishijwe nibyaje bitangazwa na Papa Francisco nko mu nyandiko ye Laudato Si ndetse nibindi. Urakoze cyane, nkuko nabivuze ni ikibazo kikomeye cyane gifite amashami menshi nako gifite imizi myinshi, ni ikibazo gifite imizi myinshi kandi miremire, sibyo? Noneho rero mu bintu navuze muri rusange ni ubutumwa bwa Kiliziya muri rusange bwo kwita ku bantu no kubafasha kubaho neza no kubana mu mahoro, sibyo? Ariko noneho nk'ikintu kiganisha muri ibyo nuko twasanze byaba byiza ko inzego zishinzwe za Kiliziya dare uburyo twasaba abepiskopi muri za diyoseze zabo, kuko byose burya bihera hasi muri diyoseze yawe. Niba hari ikibazo kijyanye no gucunga nabi mutungo n'ibindi byose n'abaturage bameze nabi, urumva ko byabikureba. Uro twasanze byaba byiza hagiyeho komisiyo ishinzwe mutungo kamere, yego, nibijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye n'ibindi bijyanye n'ibikorwa biraho bikorwa n'abaturage bifite ingaruka ku buzima bwabo. Iyo komisiyo rero urumva ko mu rwego rwa diyoseze yikora neza, urumva haboneka ibisubizo ku kibazo kinini kiri aha n'aha, noneho hakaba n'urwego rero rwa conference hakaba uburyo butwebwe ubu byakorwa urebye muri Caritas Justice pe urebye niho bihundi niho ubu turi kugerageza ku niho tubikorera. Ariko hari conference baduhaye ubuhamya bavuga ko iyo komisiyo zabo zo barazifite muri za conference kera nabo bavuga ko bakoranaga na komisiyo y'ubutabera n'amahoro na komisiyo na Caritas y'igihugu, ariko baza gusanga hakeneye umwihariko nyine nk'ibyo uvuga, abantu b'abashakashatsi, abantu babikurikirana, abantu b'abanyamategeko, noneho bagira komisiyo yihariye. Ibyo bikorwa twebwe ngo bikomeza gukorwa muri Caritas na komisiyo ya Justice pe abandi bakagira komisiyo yihariye mu rwego rwa conference cyangwa se no mu rwego rwa diyoseze bakagira komisiyo yihariye. Ubwo rero ni intambwe abantu bagomba gutera cyane cyane dukurikije urwo rugero rw'ibihugu bimwe na bimwe conference zimwe na zimwe zaduhaye urugero. Noneho no mu rwego rwa Sheyamu na region, ubu no muri region nabwo tukagira ahantu tuvuga tuti conference ziri mu karere kamwe nk'ubu ASEAC, Rwanda, Burundi na Congo, nuko tuvuga tuti muri ASEAC hari abantu bajya badufasha kugira ngo twumve iki kibazo no kugira ngo dutange ibisubizo. Noneho mu rwego rwa Sheyamu rero tukaba turi twiteguye kuba hari icyo cyakorwa kugira ngo turebere hamwe muri rusange Afurika, tunasangire experience muri Afurika mu iki gihugu kinege conference iyi ifite ikibazo kinini yagikemuye gutya muri ntuza rero muri Sheyamu naho bikagaragara. Noneho byose mu rwego rwa Kiliziya y'isi yose rero bikaba muri dicastere pour le service humain de développement intégral dorom muri iyo dicastere urebye rwose ni nabo babikora. Niyo mpamvu niriya nama nyine aribo bari bayifite rwose badufasha kugira ngo tuyishyire ku murongo. Uko binteye amatsiko ko nzi ko vuba ahangaha inama ya Korebo ihuza abepiskopo mu Rwanda no mu Burundi iraterana, icyo nacyo kiri ku murongo w'ibyibwa. Noneho twego twa
twa turi muri yo nama kwavuye twiyemeje kubisangiza kubera ko twari bake birumvikana twari turi twari bake twiyemeje ko aho tuzatubona hose ino occasion uburyo twabisangiza bagenzi bacu kugira ngo tubabwire icyo kibazo uko giteye ariko n'imirongo migari yavuye muri iyo nama kuko iyo nama yari inama nyine kugishwa inama ntabwo ari urwego rufata ibyemezo ubwo rero ndateganya ko mu nama tuzagira i Burundi muri akorebwe ho umuntu yasaba ijambo akabasangiza nko kubabwira iyo nama yabaye no kusa nko kubateguza muri iyi gahunda n'ahandi rero ariko ubwo nukuvuga ko muri conference yacu nyine nabyo nzagira umwanya wo kugira ngo mbe nabiganiriza bagenzi banjye bazi neza ko nari nagiye kandi bazi ubutumwa bwanjyanye rero nzababwira nyine nzabasangiza iyo nama uko yagenze ariko na gahunda ziri imbere twiyemeze kuzisangira. Turabashimiye cyane Nyicyoro Musenyeri Vincent Harerimana kubw'ikiganiro muhaye Patrice TV. Urakoze cyane Maurice. Yego. Imirimo myiza kandi turashimira Patrice TV uruhare igira kugira ngo nk'ibingibi bimenyekane kandi tugere no kuri benshi n'ubutumwa bwumvikane. Urakoze cyane. Murakoze cyane, turashimye. Twizera ko no muri iyo nama ya Korebu muzatubonera iminota mike ya tukaganiraho abantu bakarushaho kumenya intambwe iri guterwa mu gukemura ibibazo byugarije kiza gatulika n'umuryango muri aka karere k'ibiyaga bigari. Murakoze cyane, umunsi mwiza. Yego, murakoze cyane. Akaba twaganiraga rero ari Nyiricyubahiro Musenyeri Vincent Harerimana, umwepiskopi wa Diocese ya Ruhengeri, akaba ari na Vice President w'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda, akaba yarahagarariye kiza Gatolika mu Rwanda mu nama yateranye ku itariki ya 8 kugera kwa 10 z'uku kwezi kwa gatatu mwaka wa 2024 ya Karamurigana, aho yigaga ku bibazo kiza Gatolika imbere y'umuryango wa Afrika muri rusange, ikibazo cyo gukoresha nabi umutungo kamere w'ibicukurwa n'umutungo kamere bari byo biba isoko y'intambara ndetse n'umubabaro mu batuye Afrika. Iyo nkuko itangazo rivuga, iyo nama ikaba yarihuremo n'ihuriro ry'inama z'abepiskopi Gatolika ku mugabane wa Afrika na Madagascar. Kaba rero iyo teme yaragiraga iti l'Église en Afrique dénonce l'exploitation abusive des ressources minières et naturelles à l'origine des conflits et des souffrances. Turamushimiye cyane rero, akaba yaragarutse hano i Kigali mu Rwanda, akaba ari muri Diocese ya Ruhengeri, Musenyeri Vincent Harerimana, turamushimiye cyane.